Ndibuka iminsi nari nihebye, umutima wanjye wuzuye amarira. Nahoraga nibwira ko wanaye. Kebukaga sinkubone. Nanjye niteguye ko Imana itabeshya, niteguye ko uranyereka ikimenyetso cyawe. Bamwe kuhereza abantu bashaka gusimbirwa mu izina rya Yesu. Tata, ndi umukozi waratoranyije, ndabategereje Tata, baze basenge basuke amavuta wampaye. Yezu untererana, oya. Ibigeragezo bimbuza guheza. Hano ni mu butayu. Nanga nawe namwe muje gusenga se? Nzanye icyifuzo mu dusengere. Icyifuzo kihe se? Wibye ihene se? Oya, ntabwo nibye ihene. Maze imyaka 5 itabyara. Mbese nyine dusengere turebe ko yabyara. Se n'Imana yaranyetse ko iraza kuntuma umuntu umusengere? Byashoboka. Ihene yawe ndayisengera, nta kibazo, irakira. Ufite kwizera se? Mfite kwizera. Siko ndeba ufite n'ibikapu n'iki? Ibikapu nyine nuko nyine nuko nari abantu basenga, kuko naho hari harimo Bibiliya gusa. Ihene yawe ndayisengera, ifite abadayimoni, ifite umudayimoni wayibujije gutwita, ariko ndayisengera iraza gutwita mu izina rya Ihene Yesu. ntabwo itwita. Kandi ushaka ko ibyara? Ihene irahaka. Irahaka. Mu izina rya Yesu w'i Nazareti, ndasengereye ihene kugira ngo itwite kandi izabyare, kuko uri Imana nyamana ikuyemo n'ibitangaza. Wahene, ndakwatiraho kubyara, genda ubyare hungu na kobwa mu izina rya Yesu w'i Nazareti, amen. Ihene mu cyumweru kimwe gusa iraza kuba imaze gutwita. Oya, ihene ntabwo itwita, ahubwo irahaka. Oh, irahaka. Iraza kubyara, ntugire ikibazo. Kandi ushaka kumenya n'ikizabyara se? Izabyara iki? Nitabyara inyana, izabyara ikimasa. Oya, ihene ntabwo ibyara inyana, ahubwo Ntabwo ibyara inyana? Ibyara amashashi. Ni sekuru babyinisa. Karaza kubyara mu izina rya Yesu, kandi gira kwizera. Kugenda se? None urangije gusenga? Se nkoreye ubusa? Si umugisha ukoreye se? Se nkore umugisha nkorera se gutera abana nawe se? Urabona ubu buto nirwamo, jye narya bino biti cyangwa narya bino byatsi? Imana izakugaburira. Mbese Imana irangaba niyo nkoreye? Yesu nkoreye wowe. azakugaburira, azakugirira neza, humura, Yesu arahari. None Aje se kukugirira neza. Ntabwo nsengeye Yesu, usengeye Yesu. Usengeye njye, ariko n'Imana igukoresheje kugira ngo Aya, usenge. iyo ni imitwe wana muzajya. Oya, ariko abakozi b'Imana mwabaye gute? Oya, nese genda kwera ubusa. Imana mwabaye gute? Ndagukubita mu izina rya Yesu. Ahubwo wowe Ndagukubita mu izina rya Yesu. Ahubwo wowe rekura. Oya. Rekura iri tungo. Oya, gusa ngiye nkorera ubusa. Imana irakugira. Imana irangereza niyo nkoreye, ko nkoreye wowe? Abakozi b'Imana mwabaye gute? Ndagukubita abademoni bakurimo ubusambo. Mwese ndakwishyura, hari ubwo ibyaye. Aho 100,000 aho ngaho. 100 by'iki? Ese isengeye ihene yawe? Abakozi b'Imana. Ndayisengeye, izabyara n'abana batandatu, barindwi. Abakozi b'Imana mwabaye, tegereza ibanze ibyare. Narindi mu butayu, Imana imbwira ko ugiye kunyereza umuntu akampa amafaranga, noneho nzaniye ihene. Ihene nari nyizanye ngo uyisengere, ntabwo nari nyizanye ngo ibe iyawe. Ariko se abakozi Ntacyo. b'Imana mwabaye Niba nta mafaranga ufite, urasigaye yasigaye ihene. Abakozi b'Imana rero. Ntabwo nayiguha udafite amafaranga. Ariko se mukozi w'Imana. Aya jya iyo ni imitwe yanyu, ibi byano ni ibintu bigiye no hasi. Aya hoya, nayisengeye, ufite kumpa amafaranga. Abakozi b'Imana. Aya, ntabyo, bakozi b'Imana. Ntabwo urampa amafaranga. Nta mafaranga. Ndasigana ihene yawe rero. Bobozi se biki? Genda ubazane. Ese ngiye nkorera ubusa? Ndi kuzana abayobozi, ariko abakozi b'Imana mwaba. Genda ubazane, waniwe n'imitwe. Genda ubazane. Mugenda. Ababozi se genda, barankanga, barantunze se. Genda ubazane wana. Genda ubazane. Ariko si bite? Genda ubazane. Genda ubazane. Ndaje. Yaka ibyo ni ibyawe. Ndaje sha, ndaje tubonane. Gukura igaburira inyoni zanyumvirana.